Nyirasenge wa Josiane ni umubyeyi ukomeza umwubaha umunsi ku munsi. Kera Abanyarwanda bo navugaga ngo ikibariro cy'Abanyarwanda bakibaraga ukwezi kuzotoye kuvuye kwa ba nyirasenge, umubyeyi akijishira umwana akamuha undi, uko umuhana ukaba ariko uboneka, aribwo mu Kinyarwanda twita itendakirari. Umwana aravuka bakagenya, hashira iminsi 2 bagatima undi. Kuva ubwo nyirasenge agatangira kumumenyera ikijaburo n'igisabiko, akamenya gutsirika akagugu n'akaryabarya, bakamuzukirana amarwerwe. Umwana w'umukobwa yakura bakamumenyera inyagaruzi. Inyagaruzi bayishyira ku mayusi, yagira ubukirigitwa bakavuga ati: "Uyu mwana w'umukobwa yakuze." Bagakomeza kumumenyera inyagaruzi kugira ngo akomeze gukura ateye neza, asa neza, kandi n'amabere ateretse neza nk'imitemeri. Amashyi menshi cyane kuri mushiki wanjye. Nyirasenge umubyeyi waboneka. Byagera kuri nyirasenge w'umuhungu, Abanyarwanda babivugaga neza ati: "Umubyeyi w'umuhungu yamenyeraga nyirasenge uruhindu." Iyo yabaga ageze mu gihe cyo gutangira guhuma, yamugeneraga uruhindu. Uruhindi rero rwabaga ari nk'agashinge k'ubu ngubu. Yararumugeneraga, akamuba hafi, rwamucika, rwakwikubita hasi akongera akamusubiza. Umwana w'umuhungu agakura mu biganza bya nyirasenge. Nyirasenge yaramwitegerezaga, abona amaze gukura, akamwarikira ubugari. Mu kumwarikira ubugari byabaga bivuze iki? Yamwarikiraga ubugari kugira ngo amuremere ikiretso. Ikiretso cyari iki? Bwari ubugari nyirasenge w'umuhungu yakokoraga ku mwuko. Iyo yamaraga kumwarikira ubugari, yamuhamagaraga mu mazina yombi. Urugero, agahamagara Richard Mwonga mu mazina yombi, akamutamika bwa bugari. Byabaga bivuze iki rero? Byabaga bivuze ngo uyu mwana w'umuhungu yakuze, ni umusohore mu nzu ya se, yamaze gukura. Icya kabiri, ko nyirasenge yabaga akiteka, akavuga ati: "Uyu mwana w'umuhungu sinzongera kumutekera. Abarangane mutangire mumurange, mumushakire inyegamo, nawe azagira amashami amukomokaho. Yakuze, sinzongera no kumutekera, mumushakire umugore uzamutekera, hato n'akitero katazaguruka akareba ibyo atabashaga kureba, ibyo atagakwiye kureba." Reka mbasabe abo babyeyi ba nyirasenge makumyabiri amashyi, mubashimire cyane n'ababyeyi bakomeye cyane.